ariko bavuga ngo nuko bimeze gutyo nubwo bigoye twe hari ijambo Uwiteka yatubwiye, hari ijambo Umwami Imana yatubwiye ajya kugenda, yaravuze ngo nukuri ndagiye simbasize nk'imfubyi, kandi ndagiye ngiye kugira uke ngiye kubategura aho muzaba iyo haratarambagizwe ndabibabwiye. Haleluya. Ibyo rero bigatuma bizera ko ngo twe turi abashyitsi n'abimukira hano mu isi, iwacu ni hehe? Ni mu ijuru. Haleluya. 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 Naye wizeye Imana by'ukuri yuko uburwayi wazanye atari buri butahane, yuko intambara wazanye atari zo uri butahane, yuko ubugumba wazanye umunsi atari bugarutse uri butahane, kuko hari icyo Imana yavuganye nanjye. Haleluya. Icyambo nuko kuduhamiriza ibyo tutareba ko ari iby'ukuri. Icyatumye abakera bahamwa neza nuko bari bagufite. Haleluya. Abakera impamvu byatumye bahamya neza, bahamya Kristo, nuko bafite kwizera. Haleluya. Haleluya. Gatatu haravuze kwizera niko kwagize ute? Kwatumye isi nayibaho. Haleluya. Niko kwatumye iyi si yacu dutuyeho ibaho. Ngo kandi kwizera ngo niko kwatumye Abeli aha Imana igitambo cy'uruti cya gahini kuba cyiza, ni nako kwamuhaye guhamya ko ari umukiranutsi, ubwo Imana yahamyaga ko amaturo ye. Kwizera ni ibyiringiro. Kwizera muri wowe ko uburwayi wazanye utari butahana. Haleluya. Kwizera yuko Uwiteka Imana umunsi aragira uke ari rukumve. Kwizera yuko uyu munsi Uwiteka yahindura amateka yawe. Imana ishimwe. Haleluya. Ubwira umutima wawe ngo umutima wanjye ongererwa kwizera. Haleluya. Ngo kwizera niko kwatumye Nowa atinya Imana, amaze kuburirwa nayo ibyitaraboneka, akabaza inkuge yo gukiza abo mu nzu ye, ariyo yacishije iteka ry'abari mu isi, aragwa gukiranuka kuzanwa no kwizera. Haleluya. Haleluya. Nowa byatumye yizera abazi inkuge. Haleluya. Abazi inkuge abasha gutabara umuryango we. Imana ishimwe. Yafashe mu buryo kutizera, avuga ngo ngiye mu mwuka wo kwizera yuko nabasha kugira uke gushaka inkuge mwagirane nkabasha kurokora umuryango wanjye. Mbese turabizeye make niko kwatumye Aburahamu yumvira Imana imuhamagariye kujya aho yari agiye kuragwa, nukagenda atazi yajya. Haleluya. Turabizi muri 12 mu tangiro 12 ubwo Imana yamuhamagaraga atazi yajya. Haleluya. Imubwira amagambo avuga ngo nzagugira umunyamugisha, nzaguhindura umugisha, uzavuma nzamuvuma. Haleluya. Haleluya. Amubwira ngo kandi uzaguhesha umugisha nanjye nzawuha. Imana ishimwe. Ibyo rero byatumye yizera atazi ahagiye. Aburahamu yizera Imana. Imana ishimwe. Ngo kwizera niko kwatumye 9 haravuze ngo kwizera niko kwatumye aba umusuhuke mu gihugu cy'amasezerano yasezeranijwe, akaba n'umushitsi muri cyo, akabana mu mahema na Isaka na Yakobo, abaraganwe nawe ibyo byasezeranijwe, kuko yategerezaga umudugudu wubatswe ku mfatiro uwo Imana yoshye. Uko ni ukwizera. Ngo kwizera niko kwatumye na Sara abashishwa gusama inda nubwo yari acuze, kuko yatekereje yuko yavuganye nawe azagira uke izasohoza. Haleluya. Uyu munsi nawe ugire kwizera yuko yavuganye nawe. Haleluya. Iyavuganye nawe izagira uke izabisohoza. Imana ishimwe. Kuko ari jambo Imana igira uke ivuga ngo rihere,
iyagusezeranije nugira kwizera. Haleluya. Imana izagira icyo izabisohoza. Niba yaravuze ngo uzabona urubyaro, ibizere ko Imana yanyujije ahaye Sara umwana yaragize icyo yaracize, nawe uzabura iki? Urubyaro. Kuko ari nta jambo ivuga ngo rihewe. Imana yo mu ijuru ihabwa icyubahiro. Haleluya. Twari tugeze ku ngo nicyo cyatumye umuntu umwe kandi uwo yari ameze nk'intumbi akomokwaho n'abangana n'inyenyeri zo mu ijoro, kuba benshi kandi bangana n'umusenyi uri mu kibaya cy'inyanja utabarika. Haleluya. Imana ishimwe. Angamurukwe Abrahamu, Imana muhamagaraga amuvuga ngo reba mu kirere uko nkuko niko urubyaro rwawe ruzangana, kandi bari kujya ku nyanja. Haleluya. Uko witegereze mu nyanja uko niko urubyaro rwawe ruzangana. Haleluya. Imana yarishimye. Wundi utabonaga ko agiye kugenda ari incike, wundi abonaga ko agiye kugenda nta rubyaro, ariko Imana igerutse imu Isaka. Haleluya. Uyu munsi tukaba tukomoka ku rubyaro rwe. Imana ihabwa icyubahiro. Amen. Cumi na gatatu yavuze ngo abo bose bapfuye bakizera batarahabwa ibyasezeranijwe, ahubwo babiroraga biri kure cyane, bakabyishimira, bakavuga ko ari abashyitsi n'abimukira mu isi. Haleluya. Turibuka ko intumwa za Kristo ni ukuri zaratotejwe cyane, ariko bavuga ngo nuko bimeze gutyo, nubwo bigoye, twe hari ijambo Uwiteka yatubwiye, hari ijambo Umwami Imana yatubwiye ajya kugenda. Yaravuze ngo ni ukuri ndagiye simbasize nk'imfubyi, kandi ngiye kubategura aho muzaba, iyo haratarambagizwe ndabibabwiye. Haleluya. Ibyo rero bigatuma bizera ko ngo twe turi abashyitsi n'abimukira hano mu isi, iwacu ni hehe? Ni mu ijuru. Haleluya. Haleluya. Twari dufite indirimbo ivuga amagambo meza avuga gutya. Amen. Haleluya. Babirebaga kure yabo, akavuga ngo abashyitsi n'abimukira Imana ya. Amen. Bishimanye barayizi. Haleluya. Abo rero bagiraga kwizera bakavuga ngo twe turi abashyitsi. Haleluya. Turi abashyitsi n'abimukira. Haleluya. Iwacu ni mu ijuru. Haleluya. Ugira uko kwizera uvuga ngo Mana ndagushimye yuko ujya kubengera kwizera muri ano masaha. Ushaka kwizera kuko kwizera kubasha kurema kukakugeza mu yindi si yo kwizera. Haleluya. Ukizera ko uburwayi wazanye uyu munsi utari ubutahane, ukizera ko ubukene wazanye uyu munsi utari ubutahane. Haleluya. Ukizera ko yakoze biriya ijya gukora n'ibindi. Tuhereze icyubahiro Imana. Haleluya. Haleluya. Imana yacu tuyizere ishobora byose. Abavuga batyo baberekana yuko bashaka gakondo. Haleluya. Abavuga kwa kwizera, bagahamya kwa kwizera, bakagira muri no kwizera guhamije, baba bashaka gakondo ya hehe? Yo mu ijuru. Haleluya. Dutegereje gakondo yo mu ijuru. Imana yacu ni ishimwe. Haleluya. Utegereze gakondo yo mu ijuru. Iyo baba barakumbuye iyo bavuyemo, baba barabonye uburyo bwo gusubirayo, ariko noneho barashaka gakondo irusha icyo gihugu kuba cyiza, ariyo juru. Nicyo gituma Imana idakorwa n'isoni kwitwa iki? Imana yabo. Haleluya. Tujya dukumbura gakondo yo mu ijuru, tujya dukumbura ko tuzabe mu bugingo buhoraho. Reka nkubwire uri mahanga, kumbura gakondo yo mu ijuru. Haleluya. Kumbura kuzabona Umwami Imana, kumbura kuzabona urukundo rw'Imana yacu. Haleluya. Ngo niyo mpamvu Imana itagira isoni yo kwitwa iki?
ishimwe. Wowe uri ahangaha ndagukumbuza kwizera. Kwizera ni ikintu kibasha kurema kigakuraho ibyari imisozi bigakurwaho. Haleluya. Kwizera, ufite kwizera, Imana ishimwe, Imana ishimwe. Haleluya. Iyo dufite kwizera bidukumbuza gakondo yo mu ijuru, bikadukumbuza ko ayaminive, bikadukumbuza kongera kubona urukundo rw'Imana. Imana yacu nayo ntabwo igira isoni cyitwa Imana yacu. Tuyoboze icyubahiro. Haleluya. Iyo Mana twizeye, iyo Mana twiringira, iyo Mana tuvuga ku manywa na nijoro, ntabwo ijya igira isoni yo kwitwa Imana yacu, ntabwo ijya igira ikimwaro cyo kwitwa Imana yacu. Haleluya. Ntabwo epanive, Imana ishimwe na amina Yesu. Ntabwo ijya igira ubwoba bavuga ngo uyu munsi noneho bayamanirije ngo nanjye haleluya, ijya imanuka igakora. Ntabwo ijya igira isoni zo kwitwa Imana yacu. Haleluya. Iyo tuyisenze irumva, iyo tuvuga ngo Mana manuka iramanuka, iyo tuvuga ngo Mana ngwino ukize irakiza, kuko itagira isoni zo kwitwa iki? Imana yacu. Reka tuyihereze icyubahiro. Oh haleluya, haleluya. Ntabwo igira isoni zo kwitwa iki? Imana yacu. Haleluya. Kuko ufite kwizera muri wowe, kuko ufite guhamya Kristo, ntabwo Imana izagira isoni kwitwa Imana yawe. Ntabwo izagusanga mu bibazo kugira ngo mwana wanjye muciyeho ya, izagusanga mu kibazo kandi igice izizi ikemo. Tuhereze icyubahiro Imana. Haleluya, haleluya. Mbese ufite kwizera, mbese ufite kwizera yuko uburwayi wazanye utari butahane, mbese ufite kwizera yuko ibibazo wazanye utari bubitahane, mbese ufite kwizera yuko amadeni wazanye utari buyatahane. Yihereze Imana icyubahiro. Oh haleluya, haleluya. Niyo mpamvu itagira isoni zo kwitwa Imana yacu. Haleluya. Niyo mpamvu itagira isoni zo kuduhamiriza imbere y'abana b'abantu. Tuhereze icyubahiro. Amen. Kwizera kuri muri twe, kwizera kuri muri twe, kwimira imisozi itabimenye. Haleluya, haleluya. Kwizera muri twebwe kujya kwimira imisozi itabimenye. Uwiteka akagenda akagira icyo akayibikana uburakari bwayo. Haleluya. Imana ikayimira imisozi ku buzima bwawe kubera ko ufite kwizera. Imana ishimwe. Ikayimira ubugumba, uwari ingumba akagira icyo akabyara karindwi. Haleluya. Imana ishimwe. Ikayimira imisozi, uwari intabwa uyu munsi. Haleluya. Haleluya. Imana yacu nishimwe. Haleluya. Ikayimira imisozi itabimenye, ikayibikana uburakari bwayo. Reka tuhereze icyubahiro. Duhagarara mu isi yo kwizera. Haleluya. Tugahamya ko Kristo ari umwami. Haleluya. Duhagarara mu isi yo kwizera. Imana ikaza igakuraho ibyari imisozi imbere yawe. Duhagarara mu isi yo kwizera. Imana ikaza igahindura mu mbere. Haleluya. Imana wenda gushima. Amina. Imana ya haleluya. Dufite Imana ishoboye byose. Tubikomere amashyi. Dufite Imana igize iki? Ishoboye byose. Dufite Imana ishoboye byose. Tugatubona imikora imirimo n'ibitangaza, tugatubona igihindura amateka. Imana igafata umukobwa w'imyaka 50 ikamuha umushako, ikamuha n'urubyaro, igafata afite 20 ikabaha urushako. Abantu bavuga ngo ntabwo bizashoboka, imbere y'Imana bakagira icyo bigashoboka kubera kwizera kuri twe. Imana haleluya igafata kwizera kuri
dushyira mu isi yo kutigaragaza yo kwizera tugahamiriza abantu bose yuko Yesu agira neza. Haleluya. Yuko Yesu akomeye, yuko Yesu ashoboye byose. Haleluya. Imana yacu igize ishoboye byose. Amen. Ugiye kwizera muri bo, ugiye kwizera muri bo, Imana yacu yishimye kandi ntabwo icyubahiro. Nugera kwizera muri bo, Uwiteka arakora igitangaza. Nugera kwizera muri bo, Uwiteka Imana nyir'ingabo arakora ibikomeye. Intambara wasanye ntabwo ari iz'ubutahane, ibibazo wasanye ntabwo ari iby'ubutahane. Haleluya. Ugira kwizera muri bo, Uwiteka arakora ibikomeye. Ntabwo agira isoni yo kwitwa Imana yawe. Tumuhereze icyubahiro nawe. Haleluya. Haleluya. Hano kuri cyurake bavuze ngo kwizera niko kwatumye Abrahamu atamba Isaka ubwo ageragezwaga, kandi dore uwasezeranijwe ibyasezeranijwe yari agiye gutamba umwana we w'ikinege. Ubwo yabwiwe ibye ngo kuri Isaka niho urubyaro ruzakwitirirwa, kuko yibwiye yuko Imana ibasha ndetse kuzura n'abagizutse n'abapfuye. Nicyo cyatumye amugarurirwa nk'uzutse. Amen. Haleluya. Aburahamu byatumye yizera. Umwana arabonye ashaje, umwana abonye ari mu zabukuru, aravuga ati uko biri kose Imana nizeye ibasha no kuba umwana wanjye asigize ari muzima. Haleluya. Bituma yizera Imana, bituma yizera abantu noneho ndayizeye yayindi igikura abapfuye ikabagira abazima. Imana yacu yishimye. Haleluya. Byatumye Imana imugarura ari muzima. Haleluya. Ntacyo yabaye. Uko kwizera mwene data, uko niko muhamirije muri masaha. Mugire kwizera muri wowe yuko yatsekanye nawe nakubikora izagira ute izabikora. Haleluya. Itavuye mu kanwa kawe ngo no kubisoza izabisohoza. Nanishimye. Haleluya. Gira kwizera, kwizera muri wowe. Ujya mu isi yo kutizera, ujya mu isi yo kwizera. Haleluya. Nujya mu isi yo kwizera, Imana irahindura amateka. Nujya mu isi yo kwizera, Imana irakora ibikomeye. Nujya mu isi yo kwizera, Imana haleluya iraza ihindura amateka yawe. Imana ihabwa icyubahiro. Reka duhereze Imana icyubahiro. Haleluya. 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 Kwizera rero kujya twiduhamiriza byinshi. Kwizera kujya gukora ibirenze ibyo turimo turavuga n'ibyo turi gusaba. Imana yacu ihabwa icyubahiro. Haleluya. Kwizera kwawe. Haleluya. Ukwizera uyu munsi ujya mu isi yo kutizera, ujya mu isi yo kwizera. Uyu munsi uburwayi yazanye ntabwo uri bubyutse biri butahane. Dufite Imana iri gukora ibikomeye. Dufite ubuhamya bwinshi bwerekana ko Uwiteka agira neza. Haleluya. Dufite icyo Imana yatuvuzeho kugeza uyu munsi tumaze mu isi yo kwizera yuko yavuganye natwe izagira ute yemwe izabisohoza. Haleluya. Niba ubyumva uyikomera amashyi. Haleluya. Niba wizeye ko Uwiteka nyir'ingabo ari gukora igitangaza ku buzima bwawe, uzamure Imana mu icyubahiro. Haleluya. Haleluya. Niba wizeye ko uyu munsi urwaye wazanyuka n'ubutahane, wumva ko Uwiteka nyir'ingabo ashobora byose, uzamure kwizera kwawe. Imana yacu ihabwa icyubahiro. Dufite kwizera muri twebwe. Nugira kwizera muri bo, urataha usanga Uwiteka akoze ibikomeye. Niba ufite kwizera muri bo, urataha usanga Uwiteka Imana ari cyo ahindura. Nusanga haleluya. Niba ufite kwizera muri bo, Uwiteka arahindura amateka. Haleluya. Fata kwizera. Haleluya kwawe ubuhamye kandi ndabizi ko Uwiteka Imana atazagwiseza kwitwa Imana yanjye. Haleluya. Haleluya. Kandi izakora ibikomeye. Imana igidushoboza, Imana igihindura amateka, Imana igikora ibikomeye abantu bose bakayibona. Haleluya. Haleluya. Reka tuhereze icyubahiro Imana. Amen. Amen. Haleluya. Dufite Imana yumva kandi ishobora byose. Amen. Haleluya. Reka duri isengesho dusenga Imana tugenga Imana. Nyongera kwizera. Ubwira Imana ngo Mana numvisha amagambo yawe, unyongerere kwizera. Imana irakongera kwizera.
kuko Imana ishobora byose. Amen. Tujye gusengera muri iri jambo. Nitwajya dusengera abarwayi. Nagumye kubona abarwayi hano hantu kandi barahindura. Imana iragurutse irahindura amateka kuko nagumye kubona ibintu byinshi. Akantu mugira kwizera, nugira kwizera Imana irakuraho imisozi iri imbere yawe, iyo bikana uburakari. Haleluya. Nugira kwizera Imana iragukomeza. Amen. Niba ufite kwizera haguruka, nuko Uwiteka arakora gukomeye kuri wowe. Haleluya. Tugiye gusenga. Niba kwizera kudafite muri wowe, babwira Imana ngo Imana ngira kwizera. Imana irakongera mu buzima bwawe. Haleluya. Ujye mu isi yo kutizera, ujye mu isi yo kwizera. Imana avuganye nawe ko izakuzamura, umva ko Imana izakuzamura. Imana avuganye nawe ko iguhaye urushako, umva ko Imana iguhaye urushako. Haleluya. Wizere Imana, uva mu isi yo kutizera, ntugere mu isi yo kwizera. Iyo kuyavuganye nawe ariyo kwizerwa. Reka tuyikomere amashyi, reka tuyikomere amashyi n'impundu, reka tuyikomere n'abandi. Haleluya. Reka tuyikomere amashyi menshi. Iyavuganye nawe, iyavuganye nawe niyo kwizerwa. Iyavuganye nawe niyo kwizerwa. Reka dusenge. Uwiteka Mana yacu, ubera kandi ugakiranuka, uri Imana ikomeye, uri Imana rubasha, urahambaye Mwami, turakwemera. Muri aka kanya nk'aka bongera abana bawe kwizera. Mana Nyiringabo, ijambo ry'ubwiye Mana Nyiringabo yuko kwizera kwacu ugakorwa n'isura yo kwitwa Imana yacu. Witwa Imana yacu Mwami kuko dufite kwizera. Witwa Imana yacu yuko ushobora byose. Reka buri wese umuhe kwizera yuko icyo wavuganye nawe uzagisohoza. Urakoze Uwiteka kubikoze bimpa, urakoze Uwiteka kuri umutabazi, urakoze Uwiteka ushobora byose, urakoze Uwiteka kuri Imana ndagusenga ku manywa na nijoro. Tugukomeye amashyi Mana yuko utuye kwizera, yuko twongeye kwizera, twadukomeje cyane yuko uri Imana ishobora byose. Amen. Haleluya. Haleluya. Mwishimye. Amen. Urabona bino bihe ntabwo yicara nk'akambare. Amen. Haleluya. Muramure uyu mukobwa muri kumureba. Haleluya. Ndi kwigisha ijambo Imana yamwewe mubwire. Imenaguye ikibyimba kiri mu nda yawe, iramenaguye. Imana iratwara n'imivuyo. Imana iramenaguye. Ikimara kumenagura Imana irikubise impande ebyiri. Imana imenaguye ikibyimba mu nda yawe, Imana yogeje mu nda yawe. Imana yamwishyuye ikoze ibikomeye kuri wowe. Imana iramuhaye gushaka afite imyaka 45. Iramenaguye iramenaguye ikibyimba kiri mu nda yawe. Nirangiza iguhe umwana. Ahari ibyago bitazashoboka imbere y'Imana birashobotse. Abantu bose bamenya kwiteka agira neza. Imana ishobora byose. Haleluya. Haleluya. Imana yagutumiza igitangaza, utagutumije uko byihuse, ikagutumiza ibyo Imana yavuze ko bitazashoboka. Muri 45 yari afite, Imana yamuhaye umugabo w'imyaka 30. Haleluya. Haleluya. Uyu munsi Imana amubwire ibohoye inda yawe, ikoze ibikomeye, ishizemo abana b'umugisha, abana b'umugisha. Ugiye guheka kandi Imana iguteyeho inyama, Imana iguhaye ubuzima. Ibyakoraga byose Imana igukuyeho. Imbaraga z'Imana zirahari. Tumuva muri Imana icyubahiro. Haleluya. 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 Amen. Imana yamuhaye urugo afite imyaka 40. Murabizi ko ari bya musenge uzingo rugacika. Imana yamuhaye umugabo, izmuntu yamuhaye n'umwana. Amen. Aho abaganga bavuze ko bitazashoboka, ku Mana birashobotse. Amen. Iri ku ijambo kwizera.
Haleluya. Amen. Shimira Imana ntabwo ari rimwe se kabiri, umuhanuzi wose ujya mu mwuka neza ahita ambwira umwana, ahita ambwira abana, ntavuga umwe ntavuga babiri. Imana ntabwo icyubahiro. Amen. Imana ivuga ko mbishya namye ngana gute sinjye ndenze 47 n'umunani. Imyaka yose nabaye ubona ngira imyaka, niba ari imyaka ingana n'ibiro sinzi ukuntu nabivuga, ariko Imana ndabizi ko izabisohoza. Amen. Nagiye kwa dogiteri mfite rendezvous, nayikuye iburasirazuba niho nashakiye, bampa rendezvous i Kanombe, nyine natse transfer i Kanombe. Ngiye i Kanombe barambwira ngo iburasirazuba bari babonyemo ibibyimba, utubyimba dutoya muri matrice. Nipimishirije ahantu habiri. Ngiye i Kanombe ariho bantransfere, bantransfera n'abakozi ibishoboka byose, naravuze ngo ndabanza nkora amasengesho nzagende byashizemo. Ngiye babona kimwe ngo kinini. Umudokiteri ukomeye wansuzumye, niba hari abantu bazi dogiteri ngo ni umukapiteni, niba ari umukapiteni, niba ari umukoloneli simbizi. Kanombe havurira abasirikare gusa, ngo ni umuhanga cyane, niwe utera intanga, niwe ubaga ababyeyi, niwe uhura n'abantu bananiranye kubyara barashatse batarabyaye na rimwe. Uwo muntu niwe wambwiye ngo nta ntanga afite. Numva icyo kintu kubyakira byarananiye, ndaturika ndarira, ndirira imbere ye n'umuntu umufashe. Ndababwira ngo niba mwemera ko Imana ibaho, senga Imana nzagaruka hano mfite abana. Ntabwo ngo nzagaruka mfite abana, ntabwo nzagaruka mfite umwana, ngo nzatanga ubuhamya hose mu bitaro babyumve. Arambwira ngo nabo barasenga. Nahavuye anyita pasiteri, arambwira ngo pastor, ku mutima navuga ngo byatuye kubera ko Imana yabimbwiye 2015. Navuga ngo nzagaruka hano mfite abana. Mugenzi we bari kumwe w'umudamu umutunganya abadamu kugira ngo bajye gupimwa, muzi ukuntu abadamu bajye babigenza, waba ginekologe. Arambwira ngo ninde wabikubwiye, ngo ni Imana yabikwibwiriye ngo cyangwa n'abantu. Navuga nti Imana yabimbwiye ibicishije mu bantu benshi batandukanye. Namubwira ngo nzagaruka hano mfite abana, nubwo mpamya mfite nzabubaha neza Imana kandi ziguhetse. Amen. Igiye kumaramo ikorope nirangiza iguha umwana wihuse, uzaza ushima Imana. Abantu bose banyagwiteka gira neza. Tubereze Imana icyubahiro. Jambo ryatubwiye ngo kwizera kwa Sara kwatumye agira ute atwara inda kandi yaracuze. Amen. Haleluya. Umwanya wawe utaracura, ariko Imana itanga urushako mu myaka 45 yakwemera urubyaro. Amen. Yakoze birizakora n'ibindi. Imana habwa icyubahiro. Amen. Haleluya. Haleluya. Amen. Iherere hano gatoya. Ubwire ngo ubuzima bwawe ibuvanye hano bari barabushize, irabusame guhaye ubuzima. Ariho umuntu afashe ubuzima bwawe akushingura uri muzima. Na n'uyu munsi bamwe bazi ko hari wapfuye utakiriho, ariko Imana inama mubwire ngo iguhaye ubuzima nyabuzima. Kandi ikindi Imana yaje inama mubwire ngo imaze n'urushwima mu nda yawe. Hari imbaraga z'Imana zigiye gukora ku buzima bwawe. Imana imaze n'urushwima mu nda yawe, arabazi Imana igiye gukora no mu nda yawe. Imana iguha ubuzima nyabuzima, uryame usinzire. Ikindi Imana mubwire ngo ibohora umutwe wawe. Hari imbaraga ziri kurwana mu mutwe wawe, hari amajwi arimo cyane y'abadayimoni bigatuma umutwe wawe usaduka uruhande rumwe, ariko Imana mubwire ngo iguhaye ubuzima. Wowe aka kanya iguhaye ubuzima. Hari Imana ishobora byose yongeye kubohora amaguru yawe, yongeye kubohora ubuzima bwawe, Imana yongeye kubohora amavi yawe, Imana yongeye kubohora muri inda yawe. Iyi nda Imana imazemo amazi yose, uzahagarara ushima Imana. Hari Imana ibohoye amaguru yawe, hari imbaraga z'Imana zongeye gukiza, hari Imana ibohoye umutwe wawe, hari imbaraga z'Imana zikoze ibikomeye. Izi mbaraga zabitsikamiraga mpagaze mu kwizera naho Uwiteka, izi mbaraga zirasohotse mu izina rya Yesu Kristo. Izi mbaraga zivuyemo, dukomere mu mushamashyi. Imbaraga z'Imana ziragukijije, imbaraga z'Imana ziragukijije, imbaraga z'Imana ziragukijije, imbaraga z'Imana ziragukijije, imbaraga z'Imana zirabohoye.
amaso mbonye Imana imanuye uzajya kwa muganga ariko Imana ikoze ibohoye umutima wawe Imana igucishije umutima ariko Imana ikoze ku buzima bwawe Imana yabohoye igukuyemo ubwoba muri wowe igukuyemo kwikanga muri wowe imyari imyuka y'abarozi ariko Imana ishijeho ngo igitangaza cy'Imana gikoze ku buzima bwawe haleluya Imana yabohoye mbere y'amaboko yawe Imana ikuye bibiliya hari ibintu Imana ikuye hari ibintu Imana ikuyemo zamura Imana icyubahiro hari ibintu Imana ikuye mu biganza byawe hari ibintu Imana isohoyemo hari Imana ikuyemo hari imbaraga z'Imana hari Kristo ukoze ibikomeye izi mbaraga zirarangiye izi mbaraga zirarangiye reka duheze Imana icyubahiro izi mbaraga zirakurekuye haguruka wumve amaguru yawe haguruka wumve ubuzima bwawe haguruka wumve hari icyo Imana ikoze kuri wowe unama wongere unamuke unama ni izina rya Yesu Kristo wongera unamuke izi mbaraga tureyo wowe byagira ubuzima wongera uname gato izi mbaraga zirekure mu izina rya Yesu Kristo ndatesha agaciro ibyafashe umugongo we ndatesha agaciro ibyafashe umutwe we ndatesha agaciro ibyafashe amaguru ye mu izina rya Yesu Kristo Nazareti amen umva bikirimo byavuyemo Yesu Imana icyubahiro amaboko ye biracyarimo urumva bikirimo asigaye mu mutwe mu ntoki birarekuye byavuyemo Yesu Imana icyubahiro haleluya Yesu arakiza iyi nda yawe Imana igiye kuyikuramo ibi byose byuzuyemo hari ibintu bibamo bigonga ukumva biravuga ariko Uwiteka Nyiringabo agiye gusohoramo ibiri mu buzima bwawe Imana igiye kuvoma uzasigara mu nda yawe umeze neza Imana igiye kongera kurya Imana igiye kongera kunywa kandi guhaye ibitotsi ukaryama ugasinzira Imana ibohoye umutwe wawe ari imbaraga z'umwijima zafashe ariko Imana yagucishije byatsa mu izina rya Yesu Kristo uri Imana ibohoye uri Imana itegeka mu butware bwa Kristo ndasenya izi mbaraga z'umwijima mu izina rya Yesu Kristo izi mbaraga zirekure itafashe umutwe birekure izi mbaraga zirekure igitangaza cyo kigaragare hano hantu menya ko Imana Nyiringabo utagisoza kwitwa Imana yacu urakoze Yesu tubikoze n'Imana ishobora byose amina wumva umutwe uturimo uruhande rumwe biramanutse mu gutwi mu izina rya Yesu Kristo izi mbaraga ndazisenya izi mbaraga ndasohoye izi mbaraga ndatwika mu izina rya Yesu Kristo bamwe byajya byamutsikamiye bigafata ubuzima bwe ndabisohoye ndabitwitse mu izina rya Yesu urakoze Yesu kubikoze mwami w'abantu amina bisohotse bisohotse biri kumanuka bipimo hano haleluya bishizemo urumva bishizemo bivuyemo pereza Imana icyubahiro Imana ikongera umusukura tukamuhereza Imana icyubahiro hari ikintu Imana ikoze ibohoye ubuzima bwawe Imana ikurinze ibisazi byihuse uyu mutwe ugiye kuzavamo ibisazi ariko Imana ikurinze ibisazi ntabwo Imana yacu izagize ngo kwitwa Imana yacu haleluya kwizera kwawe kuragukijije genda amahoro Imana iguhe umugisha amen tera haleluya eshatu uhereza Imana icyubahiro hagati Imana umuti amen iragucishije mu izina rya Yesu kuko Yesu akongera kwizera muri wowe amen amudeni hajya afasha abantu benshi amen imirimo yawe ukorera Imana irakwibutsa ikongera iminsi yo kubaho reka mbabwire ushobora yafashe ushonje wambaye ubusa uriya mubyeyi imirimo iramutabara iragucishije abaganga bavuze ngo utahire ntabwo bishobotse ku Mana birashobotse tureze Imana icyubahiro haleluya tureze Imana icyubahiro Imana ikwiye iki icyubahiro Imana ikwiye amashimwe Imana ikwiye gupfukamirwa haleluya dufite Imana yumva Mary haguruka uyu mubyeyi uri hano haguruka amen haleluya
imana yo mu ijuru, imana nkorera, imana ishobora byose yambwiye ngo mubwire ngo irakubohoye, irakubohoye, imana yo mu ijuru irakubohoye. Ikindi kandi imana yo mu ijuru iguhaye kumva mu matwi yawe. Mbonye imana izubuye amatwi yawe kumva, mbonye imana ikoze ku matwi yawe, ikuyeho kwitwa igipfamatwi kurya umuntu yavugiye hariyo kumva. Mbonye imbaraga z'imana zikoze ku matwi yawe, mbonye imbaraga z'imana zongeye guhindura amateka yawe, mbonye imbaraga z'imana zongeye kubohora umutwe wawe, mbonye imbaraga z'imana zongeye kubohora amaguru yawe, mbonye imbaraga z'imana zongeye kubohora umugongo no mu nda yawe. Mbonye hari icyo imana ikoze kuri wowe, hari imbaraga z'imana zikoze ku buzima bwawe. Imana y'ijana mu bwenge irakubohoye, ibohoye mu mavi yawe, hari ikintu imana ikoze, ibohoye ku birenge byawe. Mwari imbaraga z'imana zongeye kubohora ubuzima bwawe itatu. Hari ikintu imana ikoze ku buzima bwawe, hari ikintu imana ikoze kuri wowe. Aya matwi yawe atumva, imana iguhaye kumva. Aya matwi yawe atumva, imana iguhaye kumva. Amen. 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 Fata ku matwi yawe, fata ku matwi yawe. Uwiteka Mana Nyiringabo, kwizera Mana nyigo kwatumye Mana Nyiringabo Aburahamu umutsindishiriza, Mana yacu ukamusubiza Isaka ari muzima. Kwizera kwawe niko kwatumye Mana Nyiringabo ujya ukura Mana Nyiringabo Imana data mu bapfuye bakaba bazima. Uyu mubyeyi turamusengeye, dusengeye aya matwi ye, dusengeye amaso ye, dusengeye umutwe mu izina rya Yesu Kristo. Uwiteka Mana Nyiringabo wongere muhe gukira, wongere muhe ubuzima, wongere muhe ubuzima, wongere muhe ubuzima. Amatwi yongere yumve, amaguru yongere agire, amatwi yongere yumve. Uyu mutwe ukire, ahantu ndahakire, aya maguru akire mu izina rya Yesu Kristo. Bimenyekane kuri ubasha, bimenyekane gushora byose. Urakoze Yesu kubikoze, urakoze gushora byose mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Amen. Let's kugenda. Amen. Amen. Hallelujah. Let's kugenda. Imana yo mu ijuru nkore, ewe mubwire ngo iri kubohora amatwi yawe, iri kubohora amaguru yawe, iri kubohora ubuzima bwawe. Hallelujah. Hari icyo Imana ikugukorera, kandi namwe mubwire ngo uzajya mu mva yawe ushaje neza. Hallelujah. Uri kunyumva? Uri kumva? Nakomeye amashyi. Uri kunyumva? Ikazamuka nk'umwana ufata umutima ukagenda uzire kucyumva nawe ntabwo byiza buri munsi cyavuyemo mu izina rya Yesu, cyavuyemo uhereye aka kanya. Amen. Imbaraga z'Imana zongeye kubohora amaguru yawe, zongeye kubohora mu nda yawe. Hari ikintu Imana ikoze kuri wowe. Amen. Ubu urimo wumva, ubu uri kumva, ari kumva, ahereje icyubahiro ni icyawe. Niyo mpamvu itagira isoni zo kwitwa Imana yacu, kuko haleluya, kuko dufite ishoboye byose. Ntagira isoni zo kwitwa Imana yacu. Imana iragucishije, igendera amahoro. Imana iragucishije, amatwi yawe agiye kumva neza. Imbaraga z'Imana zirakoze, ubuzima bwawe Imana irabubohoye. Yicarire Imana muje guha umugisha. Nayikomeye amashyi. Ntabwo izagira isoni zo kwitwa Imana yacu. Amen. Nitugira kwizera, haleluya, ntabwo izagira isoni zo kwitwa Imana yacu. Imana izaguha urubyaro,
uzahagaranga isi yose izamenya ko Uwiteka agira neza. Haleluya, haleluya. Ndababwiye ngo hari igihe kimwe cyonyine Imana izankurahishe bajya ahagaragara. Amen. Abantu bifuze kubana natwe batakibibona. Amen. Kuko njyewe banumva mu isi y'umwuka ariko Imana igomba gukora. Uyu munsi igenda ibisohoza. Ndashaka umukobwa wicaye hano uriya, umukobwa w'inzobe. Tubirenge byawe niyo natabariwe, amarira nazanye ntabwo ariyo natahanye. Tubirenge byawe niyo natabariwe, amarira nazanye ntabwo ariyo natahanye. Amen. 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 Satani yafashe ubuzima bwawe arabwihebesha. Icyo bita kwiheba. Ariko uhereye aka kanya Imana yaramubwire ngo iguhaye amahoro mu mutima. Iguhaye amahoro yo mu mutima. Ikindi Imana irambwira ngo nkubwire, wowe ujya wicara ngo Imana ngo ntabwo nababariwe. Imana ambwiye nkubwire ngo warababariwe. Ikindi Imana yambwiye ngo nkubwire ngo uhereye aka kanya Imana icira uruzingo rwawe guteze. Imana icira uruzingo rwawe. Mbonye Imana ikwambitse impeta. Mbonye Imana ihinduye amateka. Mbonye Imana ikoze ibikomeye. Mbonye Imana yo mu ijuru itabure ku buzima bwawe. Mashina y'Imana. Umuntu yafashe ubuzima bwawe afata ifoto yawe aragenda arayishingura. Aravuga ngo ariko gushingura, afata impeta ayishingura hejuru y'ifoto yawe aratamika. Afata ubuzima bwawe arabushingura, afata urugo rwawe ararushingura, afata abana arabashingura. Ariko ijuru yambwiye uhereye aka kanya Imana itaburiye ubuzima bwawe, Imana itaburiye urugo rwawe. Imbaraga z'Imana zongeye kugaruka ku buzima bwawe. Hari icyo Imana ikoze kuri wowe. Uhereye aka kanya Imana icira uruzingo rwose bakuzinze. Uyu mwaka usengereza Imana iguha urugo rw'umugisha. Nitanga urugo rw'umugisha uzamenya ko ari umuhanuzi w'Imana. Uwiteka Nyiringabo akugarutseho. Imana ikugarutseho. Imana ikugarutseho. Ndabona hariho abantu bafunze ubuzima bwawe. Wari ugiye gushaka umugabo uturutse hanze. Uyu munsi wamenya aho yagiye. Ariko mbonye Uwiteka Nyiringabo ahindura amateka yawe. Mbonye Imana igusubiza igikundiro cyawe. Mbonye Imana iguhaye ubwiza. Mbonye Imana igusubije umubiri wawe. Mbonye Imana ikoze ibikomeye. Ndikubona hari ahantu waba basigaranye imyenda yawe. Iyi myenda yagenewe kuzingiramo mutazashaka abana bagihari. Ariko mbonye Uwiteka akoze ibikomeye. Aguhaye ubushako kandi bakicaye aho. Tumwese Imana icyubahiro. Ntabwo aba bakobwa bazashaka utarashaka bahaguruka muri nuko ntabwo bizashoboka. Kuko Imana iguhaye gushaka mbere yaho. Kuko Uwiteka Nyiringabo abashoboye byose. Hari icyubahiro ku buzima bwawe. Ndabona n'amakuru yafiteho hari icyo Imana ikoze. Haleluya. Hari icyo Imana ikoze. Aya maboko yawe agiye kwambara impeta. Hari icyo Imana ikoze. Yohereza Imana icyubahiro. Ese Imana icyubahiro. Injira mu mugisha wawe. Hari icyo Imana ikoze kuri wowe. Hari imbaraga z'Imana. Amen. Iyicarire Imana iguhe umugisha. Amen. Reka tuyikomere amashyi Imana. Haleluya. Haleluya. Imana yakora igitangaza. Yakora igitangaza. Hereza icyubahiro. Kwizera. Haleluya. Haleluya. Kutuvana mu isi yo kutizera tukajya mu isi yo kwizera. Ujye mu isi yo kwizera. Iyo kuyakoze biriya kwenda gukora n'iki n'ibindi. Amen. Haleluya. Imana yo mu ijuru
ari hano biganira nawe ngereranya bamwe nanakugeze cyane ko njya mu mwanya wo kuganira buri muntu abari gusiba buri saha n'ibintu basengera buri muntu afite buri saha byo kuganira njye nta mwanya bafite wo kuganira n'abantu ariko Imana yambwiye ngo mubwire ngo abakoze biriya nyuma y'imyaka 17 kishika 18 hari imbaraga z'Imana zo kubohora umwana wawe ibohora mu matako ye ibohora amaguru ye uyu mwana wagiye kugira ubuzima Imana igiye kubohora ubuzima bwawe uzagera mu myaka 18 yuzuye imbaraga z'Imana ziri gukora ku buzima bwawe hari ikimana iri gukora kuri wowe ndabona imbaraga z'Imana ziri kubohora ndabona imbaraga z'Imana tayaminiwe ndabona imbaraga z'Imana ziri gukiza hari ikimana iri gukora ku buzima bwawe fatane Uwiteka Mana yacu urera kandi ugakiranuka uri Imana ikomeye ariko bakoze umwana yarakiri mu nda y'umubyeyi we wanyeretse akiri mu nda izi mbaraga zari kumwica izi mbaraga zari kumuhitana ntabwo byari byoroshye ariko harahabaye ndasenze mu izina rya Yesu Kristo uri Imana itanga ubuzima uri Imana itanga kugenda uri Imana itanga ubutsinze uri Imana itanga ugahangarwa izi mbaraga ndazisohoye izi mbaraga ndasenye nigufashe amaguru ndasenye ndasohoye mu izina rya Yesu Kristo menyekane kukiza kandi ubuhura amen unamukore hasi unamukore hasi mu izina rya Yesu reka nkamwita kubina gatanu afite ikintu kimeze nka rasoro hano mu izina rya Yesu zamuka izi mbaraga ndasinanije zamuka izi mbaraga ndasinanije mama mu izina rya Yesu Kristo izi mbaraga ndatwika izi mbaraga ndasenye ndarimbura hari ibyafashe ubuzima hari ibyafashe ubuzima ndatwitse mu izina rya Yesu Kristo hari ibyafashe ubuzima nuko bari baramije amashyi mu izina rya Yesu keza kuri renge hari Imana iri kubohora hari Imana iri gukiza hari Imana iri gukiza mu izina rya Yesu zamuka hagarare mu izina rya Yesu Imana iri kubohora ubuzima bwawe Imana iri kubohora ubuzima bwawe Imana iri kubohora ubuzima bwawe Imana iri gukiza hari ibyo biri gusohokamo Imana iri kubohora ongera umanuke ku birenge fate ku birenge byawe fata ku nkweto zawe wowe hose ntabwo bagezaga ariko Imana irakubohoye Imana iragukijije Imana ikoze ibikomeye nuko Imana iranyishyura amashyi nikomere amashyi zamuka hejuru ukuri ko Imana ikuramuye ukuri ko Imana igukijije zamuka uhagarare neza zamuka weme ukuri ko Imana igukijije tambuka mu izina rya Yesu awigenda garuka hano mu izina rya Yesu izi mbaraga ndazisenya izi mbaraga ndatwika izi mbaraga ndarimbuye garuka hano mu izina rya Yesu Kristo izi mbaraga nkutiye kure genda hariya mu izina rya Yesu Kristo izi mbaraga zo kuvuga amaraso yakomeye Mana bahore kandi ukize izi mbaraga ndasenya irukana mu izina rya Yesu Kristo iruka mukomere Imana mwishyura amashyi izi mbaraga ndazisenye ndatwika ndarimbuye amaraso yakora ibikomeye menyekane kushobora byose Yesu menyekane kukiza menyekane kubohora izi mbaraga ndatwika ndasenye ndarimbuye mu izina rya Yesu Kristo hari kabusha amaguru n'ibirekure mu izina rya Yesu Kristo amen kwizera gutuma Imana yacu itagesheje kutwa iki Imana yacu urumva umezutse wari uri gutsitsira amaguru Imana yakubohoye ngo bashaka kunama ntabwo wajyaga bunama hano Imana mwayikomeye amashyi kushoboye byose Imana Uwiteka turakunezerewe izi mbaraga zawe zicyuye umwana zigafata amaguru ye ndazisenya ndatwika ndarimbuye mu izina rya Yesu Kristo amen hagarara uracyabyumvamo iragutya hari Imana ikoze iri kubohora ubuzima iri gutwika iri gusohora izi mbaraga zisohoke mu izina rya Yesu Kristo menyekane ko witwa Imana menyekane ko ushobora byose tayamini
uruwiteka na binivaye ndagushima nani nene bonivaye zikimira uruwiteka urakoze urakoze amen amen turatamana nani ngo bari muzima ari imbaraga z'umwijima zirekuye ku buzima bwe ibyo bakore kuri we kuva akivuka ariko imana ngo umwana muzima imbaraga z'imana zikoze ubukomeye kandi imana iguhaye ubwenge mu ishuri imana iguhinze kwibagirwa imbaraga z'imana zikoze kuri wowe yicarire tuhereze icyubahiro imana turayikomeye amashyi imana haleluya imana yo mu ijuru imana itagira ubwigenzi nawe ubeho ibere ryawe kuva wasa muri iyo mwana hari imbaraga zaturutse mu mabere yawe uwo mwese ziragenda zijya mu mabere yawe ziragenda zinjira mu mwana wawe ziragenda zihumanya umwana wawe ariko imana yo mu ijuru rero aka kanya igubeho ubuzima bwawe iragucishije nta muganga uzagukata ibere kuko imana ikuyemo kanseri mu ibere ryawe tuhereze imana icyubahiro iminota ariko inayo ni myinshi sebuze. Haleluya. Aho abana b'abantu bananiwe imana ibihari. Uriya mwana naramubagishije umwaka utaha ashizeho imyaka ingahe. Ho mana ndagushimye abaganga barambwiye ngo nta kundi ingendo yararangiye bafasha amagufa barayakotera bayasubizamo ntabwo yari kuzabyara. Yabazwe n'umuganga ukomeye cyane hari Kanombe Rigence barambwira nageza imyaka 16 bizaba birangiye utabyara ntabwo yari kuzabyara yarafumatirisi yiwe yaraje ifunga aya magufa yake ko bari bayasubijemo bari batarayakura bamubaga Rigence ariko shima ni mu gihugu cyo mu ijuru afite ikarita y'abafite ubumuga bwa nanayibereka ndayifite ariko imana ikoze ikomeye isore yo kwitwa imana yacu baramubaze rero barambwira ngo urugendo ntizahinduka byararangiye ntashobora kugenda ariko Yesu uyu mwami arakomeye ntabwo yitwa ibisubizo kwitwa imana yawe nigira kwizera ntabwo azagira isoni zo kwitwa imana yawe amen uyu mukobwa wicaye inyuma y'umukecuru umukobwa wicaye inyuma yawe amen imana yabwiye ngo rize amarira menshi ubu umuntu wayaguhoza menshi kugeza n'ubu ngubu ukirira ariko ijuru namwe mubwire ngo iguhojeje amarira iguhojeje amarira ikindi imana n'ijuru namwe ngo mubwire ngo hariho umuntu w'umuryango wa hafi w'iwanyu wazinze ubuzima bwawe kugira no ku kazi kawe niba ubonye n'akazi urirukanwa wanakabona ntunahembwe bakubeshye wanakabona ntunahembwe wagira ngo ubonye sheri akagenda ureba kandi yapanze kuza iwanyu wenda gufate n'irembo bakaza gufata irembo bakaba arigendera uje mu rugo wamwerekana yagera mu rugo imbaraga ziri imbere y'umuryango w'iwanyu zikamwirukana uhakandagiye ntahagaruka na telefone ayikura niyongere kongera kuvugana nawe kandi avuye iwabo ndi umutambyi imana amera kugira ngo mbohore abantu imitima yarirushye enda bizika imitima abanyagihugu amen imana irambwiye ngo inzingo zose bakora ku buzima bwawe iraziciye ibyo biri mu marembo y'iwanyu ariko uzibwira ngo ujyamo umusore iwanyu akubwira ati tubyaranye abo tubyaranye abo
kandi yahageze yanashimye ati nzagaruka aheruka nzagaruka telefone ivaho imana mwishiramye mubwire ngo ibi byose bakore kuri wowe uhereye aka kanya imana ibikuyeho urugo rwanyu rugiye kugenda usanga nazi uyu mwaka turi gutangira imana igiye gutumiza igitangaza cy'ubukwe kuko imana igiye kuguhanagura imana igiye kukoza imana ikuyeho igati mu biganza byawe ugiye gukora byemera imana iguha akazi k'umugisha imana iguhaye akazi uzamenya kwiteka nyir'ingabo ashobora byose kwiteka nyir'ingabo arakurengeye umaze igihe kiri n'umushomeri umaze igihe kiri nawe ubonye akazi barakwambura n'ubone n'aya mavuta yo kwisiga ariko imana yo mu ijuru nawe mubwire ngo uhereye aka kanya gukarabishe imana irakogeje umurwogo wanyu wongera uratatse urongera ndetse umwabakwe n'abakazana hari imbaraga z'imana zikoze kuko umuryango n'uw'iwanyu ushatse arishingira ariko imana yo mu ijuru igukore kuko bose babireba imbaraga z'imana ziragaragaye isi yose iri kwiteka ati imana mu ijuru hacishije imana ije mu nda yawe hari imbaraga z'imana zongeye kugukiza hari imbaraga z'imana zongeye kubohora ikiganza cy'imana gikoze ibikombe kuri wowe tera hari eshatu bicaye mu butsinzi bwawe uko niko wicaye mu butsinzi bw'uwiteka hari umuntu agiye kukwambika impeta ayisubizayo ureba ndakubeshe yayisubijeyo mfite imana ireba niba utabona ngo imana iranyereka hari umuntu wari ugiye kukwambika impeta ariko uzi kugira ngo ujye kwambika impeta ayisubize ntabwo wabyumva reka imana iguhe amaso yo kubona ariko imana nkorera uhereye aka kanya uruzitiro yaruciye na imbaraga z'imana kandi ndakubona umuntu aragarutse kandi agarutse ku bw'ibyo imbaraga z'imana uyu muntu aragarutse ugiye gutungwa n'igitangaza gikomeye imana iragusiga imana iraruho imana iraruho 30 ku buzima bwawe imana iraruho umuntu uvugana mu nda yawe harakize utwara umugongo wari urwaye imana irawukijije umuntu uvugana wari urwaye umugongo ndakubeshe wari urwaye mu nzu hari ikintu cyiza kikamera nk'umugozi kitikambika mu nda yawe n'umugongo wawe unamukore hasi wongera ugaruke imbaraga z'imana zirarohora imbaraga z'imana zirakiza irakucyumva uri umugongo uracyarimo mu nda yawe harimo ihereza icyubahiro wari warembye abandi bari bishimye wari ufite agahinda ariko imana iguhamara umeshe mu mutima imana ikugarura umuntu wawe kandi uvuge bose si kugira ngo bakwambike impeta bayisubize uri kureba barozi n'abagome bazabona ishyano yicarira imana mu ijuru umugisha amen haleluya dufite imana mva gusenga dufite imana ishobora byose dufite imana ibasha kuturengera dufite imana ibasha kuturwanirira uriya musore wambaye marinete imana yo mu ijuru itagira ukwigenza mu buzima bwawe amen ukuri kuri gutambuka winjira mu kazi k'umugisha ukuri ko imana igukweye igisuzuguriro ukuri kwiteka imana nyir'ingabo akurengera imana y'ijambo mubwire ngo igusinye akazi k'umugisha imana irasinye umaze iminsi usenga imana ngo mana wampinduye amateka uyu munsi buri muntu wese agufashe nk'ijambo ariko imana y'ijambo mubwire ngo uhereye aka kanya iragusinye igusinye akazi k'umugisha itelefone y'ibiciro gutunguye ubushobora maze iminsi witeka nyir'ingabo yaburambiwe ibyo warambiwe nawe yabirambiwe uyu munsi wandike imana igura akazi k'umugisha uzagaho gushima imana uzagaho kuvuga ngo imana urakoze uzagaho kuvuga ngo imana ndakunezerewe hari ikintu imana ikoze ku buzima bwawe iyicarira imana imuje guha umugisha hari ibintu imana igukuyeho kandi urabeho ku buzima bwawe amen haleluya uriya mukobwa w'inzobe
uramukunda. Amen. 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 Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Uko bamwe bari abantu bahagurutse mu mpaka zawe barumwisha wari uwawe. Haleluya. Bakongera bakicara ukuri ko Imana igutoraje bakobwa benshi bari mu Rwanda rwacu. Ukuri ko Imana igutoranyije kuzaba Miss w'iki gihugu cyacu. Ndabivuze mwese mwumve nguyu mukuru Imana kunguko niko igutoranyije. Umwe ahaguruka undi ahaguruka ariko ugahaguruka uri umutsinzi. Uwiteka nyiringabo arakogesha. Imana mwe mumubwire ngo iragusize. Imana iguha ubwiza. Imana iguha amagambo y'ubwenge ku buryo abantu bose mbonye bajya kwa ngo mbese uyu mwana aturutse ari icyo Imana ikoze ku buzima bwawe. Mbonye ari icyo Imana ikoze. Mbonye abantu bameze nk'abajaji. Mbonye bakoze bagatangara kuko igikundiro cy'Imana icyo kikuzeho kurusha abana b'abantu. Mbonye Uwiteka nyiringabo agusimira. Mbonye Imana igusimira. Imana iraguhagurukije. Mbonye icyiciro cya mbere uragitambutse. Mbonye aho icyo Imana ikoze. Amen. Wariyandikishije ngo ameze mbonye icyiciro cya mbere cy'ijonjo ugitambutsemo. Uwiteka agusize igikundiro. Uwiteka aguhaye ubwiza. Yicarira Imana mu ijuru umugisha. Amen. Utambutse wemye abantu bose bagatanga. Duheze Imana icyubahiro. Haleluya. Dufite Imana yo gusenga. Yari yabikije ngo yavuze abamuzi bahari vuga ibimitagiye byabyo bizaza. Ntabwo Imana yanjye igisura yo kwitwa Imana yanjye. Amen. Ntabwo ikigira isoni yo kwitwa Imana yanjye kuko ndayubaha nkayikorera. Amen. Haleluya. Dufite Imana ishobora byose. Amen. Haleluya. Uriya mwana w'umukobwa aruhagurutse uriya. Amen. Haleluya. Haguruka. Mama yaje ari yiza wiza. Wino. Haleluya. Haleluya. Amen. Amen. Hallelujah. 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 Asigayiza no gusenga. Kubana yaje kubikora bikomeye amazi. Imana yambwiye ngo uyu mwana muzamubona yarakize neza neza. Ibisazi byose byaramushizemo. Ibisazi byose ku buzima bwawe Imana iri kumaramo imbaraga z'Imana zikamanuka ku buzima bwawe. Ari icyo Imana iri gukora kandi aya majwi yose uyu mwana agenda yumva Imana igiye kuyasubiza ikuzimu, imbaraga z'Imana zikagaragara. Haleluya. Ari icyo Imana iri gukora kuri uyu mwana w'umukobwa abantu bose bazatangara. Amen. Haleluya. Unasigazi kwambara neza. Umusaza muhanda ariko uyu munsi aratambuka ati dore wa mwana yarakize. Toreza Imana icyubahiro. Imana yo mu ijuru igiye kugukiza byose imaremo. Iyicarire Imana yo mu ijuru umugisha. Genda wiyicarire.
amen. Dufite Imana. Uramana ntiyakize. Turi abantu bari bakuze. Si mwese ni mumuzi. Uriya mwana yarakize. No muri karitsiye y'iwabo yarakize. Amen. Haleluya. Iyo niyo Mana itagira isoni yo kwitwa Imana yacu. Amen. Ujya mu isi yo kutizera, ujya mu isi yo kwizera, ntabwo izagira isoni yo kwitwa Imana yawe. Haleluya. Ntabwo izagira isoni zo kwitwa Imana yawe. Yizere gusa. Haleluya. Wowe wizera Imana, ntabwo izagira isoni zo kwitwa Imana yawe. Imana ishimwe. Haleluya. Haleluya. Imana yacu ishobora byose. Imana yacu n'ububasha. Imana yacu igitegeka. Umukobwa wicaye hariya mukecuru mubi. Imana yo mu ijuru igukuyeho umwuka ujya kuzagutera umutima kandi uri umukobwa muto. Ugira umwuka muke, abana ikintu cyiza kikaguhaka, ukagira umwuka muke cyane. Ariko Imana nkubwire ngo rero aka kanya Imana igarura ubuzima bwawe, ikureho ibitero by'abarozi n'abadayimoni. Imana igarura umwuka muri wowe, ari imbaraga zahinga ku mutima wawe zikaguha gukumva ubuzima. Bari kuzajya kuba basanga urwaye umutima kandi uri gutoya. Ariko Imana yo mu ijuru iboheye ubuzima bwawe, ikuyeho imyuka y'abarozi bagukoreraho. Mbonye Imana iguhaye ubuzima nyabuzima. Imana iguhaye ubuzima nyabuzima. Ikindi mbonye Imana yo mu ijuru usenge neza. Mbonye Imana iguhaye akazi k'umugisha. Mbonye Imana iguhaye akazi kandi iragasinye ku buzima bwawe. Usamenya kwiteka Nyiringabo ashobora byose. Usamenya kwiteka Nyiringabo ari rubasha. Hari imbaraga z'Imana zikoze kuri wowe. Hari imbaraga z'Imana zongeye kubohora. Imana iguhaye ubuzima. Usenge neza. Mbonye Imana iguhaye. Amen. Imana iguhaye gushaka kandi ngo yagushaka bikemera. Hari imbaraga z'Imana zongeye kukugota. Hari urukundo rw'Imana rwongeye kukuzaho. Hari Imana ikoze ku buzima bwawe. Ikindi amaguru ajya gufite umwanya akagagara ukumva hajemo ibinya. Ndakubeshyeye hazamo ibinya bikaba ibinya ku maguru yawe. Ariko mbonye Uwiteka Imana Nyiringabo asohoye bino binya biri ku maguru yawe. Ikindi kandi Imana mwijuru yamubwiye ngo ibohoye umubyeyi wawe, ibohoye mama wawe cyane. Hari n'ibitero bari kumuteza muri isi. Nubwo uvuye mu rugo usize umubyeyi wawe ameze nabi, ariko urasanga Imana yamucijije. Ku cyumweru gitaha azahagarara ari gushima Imana. Hari ikintu Imana ikoze ku mubyeyi wawe, urasanga Imana yamucijije. Rero aka kanya na Imana iguhaye ubuzima. Waje uramuka ufite umwuka muke cyane ndakubeshyera. Uje ufite umwuka muke byo guhumeka kwawe byari ikibazo. Ariko mbonye Uwiteka Nyiringabo akongereye umwuka, akongera ubuzima. Kandi mbonye Uwiteka Nyiringabo agukorera uko ku manywa y'ihangu. Abantu bose bamenya tuyikomera amashyi. Haleluya. Haleluya. Dufite Imana. Imana yacu ishobora byose. Imana yacu ni rubasha. Haleluya. Imana yacu yagira ute irategeka. Amen. Uyu munsi kumvire. Haleluya. Kandi uyu munsi gira ute uyu munsi kumvire. Haleluya. Dufite Imana ijya ikora ibirenze ibyo tuvuga. Haleluya. Imana yacu ishobora byose. Imana yacu ni rubasha. Amen. Haleluya. Uyu mubyeyi wicaye hano, uyu mupapa. Amen. Ubushize Imana yakubwiye ngo irangije umwanya. Amen. Bon, asigaye akantu gato cyane. Gato rwose. Kandi abayobozi bagenda bakagira ngo aha ngaha n'ahawe hazahawe. Yego. Bagapima asigaye gupima icyo bita imitungo. Yego. Nirande ko manariho. N'ibyo mitungo. Amafaranga menshi. Agarara hano. Imana irambwiye ngo akaka imitungo basigaye, Imana iteye metero. Irambwiye ngo irangije urubanza rwawe neza, iguhaye ibyawe kandi irabiguha. Iguha
ibaroga bataroga imana urubanza rwawe ngiye kubona mbona ibintu by'umutungo mbona imana iraje iteye metero iraje irakubwira ngo ukuri ko mubari y'umutungo ye uwiteka nyiringa baraguhereje ntuzibagirwe imana ibi byose hehe mu gusenga hari ikintu imana ikoze ari imana mujirangije imana icyubahiro. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Imana irangije urubanza rwawe hari ikintu imana ikoze iyicare zahagarara ari gushima imana. Hari umubyeyi witwa mama Ifu. Mama Dorufu maze iminsi kumva ari gufatira Amavubi wa muzamu w'Amavubi parasenze imana iramuzamura igiye kumujya mu mahanga. Haleluya. Kuko dufite imana yumva gusenga. Amina. Dufite imana yumva gusenga. Amin. Dufite imana igizute ishobora byose. Haleluya. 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 Yesu mureke yamamare. Amen. Yesu ajya yamamara. Iyo yamamaye abantu bose barabimenya. Iyo yamamaye isi yose irabimenya. Amen. Uri kumva? Uri kumva? Uri kumva? None uri kumva? Ubu uranyumvishije? Unyumvishe nta mikoro mfite? Uri kunyumva? Amen. Haleluya. Haleluya. Ntabwo izagira isoni yo kwitwa imana yacu. Amen. Mama uracyarwaye umutwe? Wakize? Ariko Yesu. Amen. Haleluya. Uko ni kuri kubohora abana bawe, uko ni kuri kubohora abuzukuru bawe. Ndabonaga ari umwuzukuru wawe imana igiye gukiza. Nabonaga imana igiye kubohora mu bana bawe. Nabonaga imana igiye gutegeka kandi agakiza agiye kwinjira mu rugo. Agakiza kagiye kwinjira mu rugo. Amen. Haleluya. Abantu bose bazemya ko Yesu agira neza. Abantu bose bazemya ko Yesu ashobora byose. Tumuhereze icyubahiro. Wa mwana muri bawe nangura nawe musengera. Umwana ngana kujya. Amen. Amen. Amakuru yawe Akujya mu hano. agakurya no musibire. Mu mara. Maze muruhinja ngana kujya Ajya gukora amaguru. Nibwo buzima abantu b'abagome bakora. Uwiteka Mana nyiringabo orera kandi gakiranuka uri Imana ibohora uri Imana ikiza uri Imana itegeka. Izi mbaraga ndazisenye mu izina rya Yesu Kristo. Ifashe umwana ku buzima bwe ndasenye. Ibyo afashe amaguru ndasenye. Ibyo batega mu buzima bwe ndasenye mu izina rya Yesu Kristo. Izi mbaraga ndatwika ndasinda ndarimbuye. Amaraso abohora kandi akiza. Mana utegeke kuri ubuzima Mana nyiringabo mu buzima nyabuzima. N'umwana ibyo byose bisohoke mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Kwamba ese ni wetu. Numva bikirimo. Inawumve ko bikirimo. Bisohotsemo. Twigomera Imana. Ibi bintu baturanye n'ahantu kubona bamaze nk'ahantu haba indaya. Izi nta zikaraba imiti. Iyo zikarabye imiti abana bazinduka bajya ku ishuri mu gitondo bakabirenga. Nyine n'umwana mama mu gitondo bajya ku ishuri umwana akivamo izina. Ibi bintu bijya kugera kuri tape yo gukubita umwana wawe hasi. Umwana akikubita hasi nta n'ikintu kimugushije, ariko mbonye imbaraga z'Imana zongeye kubaho ubuzima bw'uyu mwana kandi imbaraga z'Imana zize mu rugo rwawe. Hari Imana isohoye mu rugo rwawe. Yicaye Imana mu ijuru umugisha. Imana isohoye bino bintu bihagaze ku buzima bwawe. Haleluya. Bene data dufite Imana.
dufite imana mubare tuyikomeze mubare tugire kwise mubare twange icyaha n'igisa nacyo tureke imana ikore ntabwo izareka kwitwa imana yacu amen ntabwo izareka kwitwa imana yacu nituyizeye aleluya hano harimo umubyeyi utwite nagumye kumva mu matwi harimo umubyeyi utwite inda nkuru ari haguruka satani yari yagusabye yesu we mana ishimwe ye kuko umugore utwite hano abandi bose barabyaye wowe usigaye abandi bose babyaye none nakubwiye ngo njye kubera rimwe nawe yarabyaye n'undi mwana yarabyaye wowe usigaye imana yo mu ijuru iramubwira ngo yera aka kanya ibohora ubuzima bw'umwana wawe waje umwana wawe atari gukina mu nda yahagaze yaramaze iminsi yarahagaze ariko imana iramubwira ngo ijuru riramanutse kugutabara umwana yera aka kanya imana imuhaye gukina we aka kanya imana imuhaye gukina kandi umwana yari yicaye mu nda yawe ariko imana imuhaye gucurama bivuze ngo imana igukuye kubagwa ku buzima bwawe tuvugane umwana ari gukina ndakubeshyeye kandi umaze icyumweru utumva umwana atanyeganyega no mu nda yawe amaze icyumweru cyose umwana atabusha ahagumye ahantu hamwe gusa wagenda ikagera iriya ukumva ugiye no guturika ukumva neza birakomeye ariko imana mu ijuru nkorera ihaye ubuzima umwana wawe iguhaye kubyara uku kwezi kwa kabiri imana iguhaye kubyaramo kandi dusenge neza iki cyumweru tugiye gutangira ariko imana igiye gukora uzahagarara uri gushima imana ihaye kubyara hari inzingo imana ngo igukuyeho ari umuntu afashe akantu k'agaheto agakora akantu k'agaheto arishyiramo umuheto inyuma yawe aguturutse inyuma ahambira inda yawe kugira ngo utazabyara mbonye umuntu amanutse agatwika hari ikintu imana ikoze ku buzima bwawe imana itera imisonga imana itema imisonga ku buzima bwawe imana itema imisonga ku buzima bwawe ubu tuvugana umwana yari ari hejuru ariko imana imuhaye kumanuka imana imuhaye kumanuka ari kumanuka wumva ndakubeshyeye mubyeyi ntabwo nabeshyera imana nkorera iyi ivuze ndumva sinavuga ngo ijambo zitavuze oya kuko mfite imana yumva gusenga ku manywa na nijoro imana yo mu ijuru ikumaze n'ibise bitari kuvuka ariko hari ibise nyabise ubu buribwe bwose imana ibukuyemo kandi amaguru yawe imana yarabyimbuye imana ibyimbuye amaguru yawe hari ikintu imana ikoze ku buzima bwawe imana igiye kubyimbura amaguru yawe hari imbaraga ze zarakuboshye ariko imana ibyimbuye amaguru yawe imana iguhaye kubyara kandi imana ikijije umugongo wawe uyu mugongo kurya imana iragucishije igiye kuguha ibise nyabise uzahagarara ushima imana amanuye inda yawe dore hano igeze urebe umwana hano ageze ngo ntabwo wenda kureba ariko gikubwira amen umwana ari kubyumva imana ikoma imisonga hari akaguru kakurya hari n'urubavu rukurya utabasha kururyamisha n'itako rimwe ariko uwiteka nyir'ingabo iragucishije imana iragucishije aleluya amarira wazanye ntabwo ariyo utahana imana iguhaye gukikira bari bazi kuzapfa ugapfana n'umwana wawe ariko imana mbonye igukuye ku iseta mbonye uvuye y'amahoro mbonye utahanye umwana muzima imana iguhaye kubyara abantu bose bagatungurwa n'icyo imana ikoze igitangaza cy'imana manika amaboko abikira imana gukora igitangaza gikomeye cyo kwakira umwana hari imbaraga z'imana zikoze ku buzima bwawe ikindi imana iguhaye amashereka bari baratwaye amashereka yawe ngo nunabyara utazabona icyo wose umwana ariko imana iguhaye amashereka kandi ubu tuvugana ugiye kuba igituza cyawe kiri kuzura hari icyo imana ikoze kuri wowe hari imbaraga z'imana hari ikintu cyakutanga umugongo wawe hano mu bitugu kikagutsikamira ukumva nta buzima imana imuje igikuyeho iguhaye ubuzima iguhaye kuryama ugasinzira kugeza igihe ugiye kubyarira uwiteka nyir'ingabo tumeze icyubahiro
iyicarira Imana igumugisha umwana imuhaye gukina mwere akakana kugeza igihe avukiye bazabona ishyano muri abajya muri Egiputa kwibariza ariko muri Yesaya 41 havuga bazabona ishyano Uwiteka turenge amen. Imana itwongere kwizera muri twe, Imana itwongere kwizera muri twe, nugira kwizera muri wowe haleluya ntabwo izagizwe Imana yawe amen. Iteka Imana izagira ute izitwa Imana yawe, izitwa Imana ishobora byose, izitwa Imana yo kwizera haleluya haleluya. Dufite Imana yacu ishobora byose, dufite Imana ibasha kuturengera, dufite Imana ibasha kuturwanira. Uyu mubyeyi wicaye amen haleluya. Imana yo mu ijuru iremye ubwenge ibohoye abana bawe, ibohoye abana bawe, ibohoye abana bawe. Nabonaga harimo umwana umwe ubona bikomeye, abona niba bukeye ejo ntabwo buzira, niba bwije ntibuzacya, ariko Imana nawe mubwire ngo uhereye aka kanya imuhaye ubuzima. Ikindi nawe mubwire ngo hari abana bawe bize bararangiza ariko ni akazi, Imana n'ubwenge ibaye akazi k'umugisha. Uyu munsi waje gusenga Imana ibasiye kontra, hari Imana isibe ku buzima bw'abana bawe, hari imbaraga z'Imana zikoze kuri wowe. Ikindi baraje namwe mubwire ngo hari abantu bazi bakajugunyira hejuru y'amabati yawe ugaryama, waryama kubyuka ukumva wahera hasi mu buriri, naho ubyuka kuvavunaguritse umubiri wose ukumva nta mbaraga, ariko Imana iguhaye ubuzima, Imana iguhaye ubuzima, Imana iguhaye ubuzima. Ikindi ujya wumva amaguru ya ahirimo umuriro, amaguru yakamo umuriro, wumva washemo ibase kugira ngo uvuge umuriro ushyiramo, ariko Imana utuvugana hari Imana isohoye ku buzima bwawe, hari Imana isohoye ku buzima bwawe, hari Imana ikuyemo kuri wowe. Ikindi Imana nawe mubwire ngo ibohoye inda yawe, nta muntu uzakubaga ku nda yawe nta mwana agiye gukuramo, hari bagambira ko bazakubaga, ariko Imana yo mu ijuru ikuyemo ibihari mu nda yawe, hari ibihati Imana ikuyemo mu nda yawe, hari ibiri kujomba ukumva ni amahwa biri mu nda yawe. Ndakubeshye hari ikintu Imana isohoye mu nda yawe, kizenguruka kigafata umugongo, kizenguruka kigafata mu bitugu, kigaruka kigafata mu mutima, ariko Uwiteka Imana ahorera uhereye aka kanya ukwegera iberase muri wowe, hari imbaraga z'Imana zongeye kugukiza haleluya. Hari imbaraga z'Imana zigukijije, hari igitangaza cy'Imana, kandi wongeye kubona ku butware bw'Imana, hari ikintu Imana ikoze kuri wowe. Imana n'ubwenge akurinze kurwara amabere, urwaremo kanseri yo mu mabere, Imana iragucijemo kanseri yo mu mabere, uyu munsi ugwemo imisonga mu mabere yawe, hari ubutware bw'Imana bukoze kuri wowe. Ihereza Imana icyubahiro haleluya amen. Imana ibohoye mu nda yawe, Imana iragucijije amaguru yawe, yicaye mu buntu bw'Imana, Imana iragucijije kandi ibohoye umutwe wawe ubwo bukurya. Ati itangaza cy'Imana cyongeye gukora kuri wowe haleluya. Dufite Imana, masaha yacu Imana tujya mwanzi nyine nk'ibihe bayahageze amen haleluya. Ariko ntacyo haleluya, dufite Imana ishobora byose, dufite Imana ibasha kuturengera, dufite Imana ibasha guhindura amateka haleluya. Dufite Imana yosha gukora ibirenze ibyo tuvuga n'ibyo dusaba. Ndashaka abasore bose barimo hano, 1 2 3 4 5 6 7 abasore gusa gusa, abasore nimwegerane mwambare neza udupfukamunwa nyamuneka, nimunyegere dore kamera ziri imbere yacu amen haleluya haleluya. Muri kubona hano basore, Imana yo mu ijuru mwiranga ngo bamwe badafite akazi bahaye akazi k'umugisha. Mubitegereze, Imana ibahaye akazi k'umugisha. Abandi banga barimo bariga, Imana yabwiye ngo mbabwire
mbabwire ngo basinye diplome. Ikindi Imana yo mwijuru yambwiye ngo harimo n'abasore n'abapanga ubukwe bikanga, ariko Imana yaje yamwe mbabwire ngo harimo abantu bandikiye Imana barayisinyira reba ngo mwana dukeneye inkwano. Imana yamwe mbabwire ngo bahaye inkwano. Kama utazamuri Imana icyubahiro harimo barashaka gushaka none Imana ikizite. Imana isinya inkwano ku buzima bwawe. Amen. Idasinya inkwano ku buzima bwawe bazamenya ko nawe umuhanuzi w'Imana. Haleluya, haleluya, haleluya. Imana iguhaye diplome, Imana iguhaye certificate, Imana yo mwijuru iguhaye gutwara imodoka, iguhaye uruhushya rw'imodoka. Uremera ko Imana ibisinya? Imana iguhaye gutwara imodoka, iguhaye iki? Perimi. Tubivuge, iguhaye perimi iherekezwa n'ibyangombwa byose byerekana yuko wabyigiye. Uwiteka Nyiringabo aguhaye perimi kandi ati ubuzima bwawe yarasinye. Imbaraga z'Imana zongera gukora kuri wowe. Amen. Haleluya, haleluya. Abasore umwe, babiri, batatu, bane, batanu, Imana bahaye akazi. Amen. Nakiriye akazi k'umugisha, Imana bahaye akazi. Haleluya. Imana ikuye mu mushomeri ubuzima bwawe. Reka mbabwire muzashima Imana. Bamwe bagiye babengwa, bakunda umukobwa akakwanga ngiye mfite undi kandi nawe afite, ariko ari cyateye isa nasiga ku muntu. Ariko Imana hano mbabwire ngo ibahaye igikundi, ibahaye ubwiza, ibahaye gukunda, ikoze ibikomeye. Hano abafite igikundiro cy'abadayimoni, gukundwa n'umukobwa wese n'ingegira n'ibice byose bitambuka bigukunda. Ariko Imana hano mbabwire ngo bahindurwe igikundiro cy'abadayimoni, ariko bahaye igikundiro cy'Imana. Amen. Imana ibasinyiye akazi k'umugisha, kuko muri hano mwese irabasinyiye, kandi buri wese ajya akora ubwoko kw'Imana. Imana ibahaye amadiplome, Imana ibaha. Hari ikintu Imana ikoze, igusinyiye diplome ya musore we, wowe uzamuye ibiganza. Hari ikintu Imana ikoze ku buzima bwawe. Haleluya. Imana yo mwijuru irakwamamaje, Imana irakwamamaje, Imana irakumenyekanishije, mahanga yose arakumenya. Haleluya. Kandi mbonye ivugabutumwa ryawe Imana kuryagura mu mahanga yose. Uwiteka Nyiringabo aguhe umugisha. Mwicarire. Uko niko mugiye kwinjira mu mugisha wanyu, uko niko mugiye kwinjira mu kazi kanyu, uko niko mugiye kwinjira mu cy'Imana yabavuzeho. Imana ibahaye kwambara impeta kandi z'umugisha. Muzakora ubukwe nawe uzishingira muri mwese. Hari ikintu Imana ikoze. Haleluya, haleluya. Tujye gusenga, amasaha yacu adufasha. Amen. Haleluya. Tugire umwanya wo kwizera, twizere Imana, twizere Imana. Amen. Haleluya. Cyangwa gusengera abakobwa muhagarara muri, muhagarara ahantu muri. Abakobwa bose ndashaka kubasengera. Amen. Shaka kubasengera. Shaka ngewe kubona tukoze ubukwe turi kunezerwa Imana. Ndashaka gukora ubukwe. Haleluya. Bamwe mugende mu mahanga muvuga Imana. Haleluya. Abandi mushakira mu Rwanda tuvuga Imana. Haleluya. Kuko uzaza muri Amerika musangeyo. Yewe ntabwo ndi hano hafi mu Rwanda, mwe murakina namwe. Ndimo ndazamuka naguka no hanze ndajya kubabwiriza ubutumwa bwiza. Ubundi ni insengero urimo kanseri mu kizungu, ubundi abwete ubundi ni urusengero mu Rwanda. Amen. Icyo ubundi n'abazungu barafashwa. Amusengera abona ikiganza kimwe nakivuze atari ku wundi nagukorera iki. Ikindi wamura n'ikizi ntanzu nshaka, na mu modoka nshaka ndashaka urusengero rw'Imana. Haleluya. Kandi akavuga tujyera mu Rwanda, konti yawe nashizeho miliyoni 60. Uzajya gusange zagizeyo. Ntaza mu bakurusengero. Amen. Kuko niba ku rusengero rw'Imana, Imana nangizamu yanjye. Haleluya. Kuko niwo mugambi ngambiriye. Nukugira ngo ubwami bw'Imana bwaguke, kandi tubone ubugingo buhoraho. Haleluya. Ntabwo nshaka abantu dusenga kugira ngo bagumye
ijuru. Haleluya. Uwiteka Mana nyiringabo, sengeye abana b'abakobwa barimo ahangaha. Mana uri Imana igira neza, ndabasengera mu izina rya Yesu Kristo. Uri Imana itanga kubyara, uri Imana itanga urushako, uri Imana ikora ibikomeye. Reka buri wese urimo ahangaha Mana nyiringabo umuhe gushaka, umuhe Mana nyiringabo ineza igaragara ku buzima bwawe. Sengeye abana b'abakobwa Mana ubagirire neza kandi umugisha ubemeho mu izina rya Yesu Kristo Nazareti. Amen. Haleluya. Imana imushimira neza. Amen. Uriya mwana wicaye, uyu mwana ni umwuzukuru wawe. Imana yo mu ijuru ibohoye ubwenge bwawe, ubohoye ubwenge bwawe. Imana iguhaye ubwenge. Hari n'umuntu wakoze mu mutwe wawe ngo ari kugusuka n'ibyo bintu ari gufitiye, atwara ubwenge bwawe, arabutwara burundu. Ubwenge wari uzi barabutwara, ariko Imana iguhaye ubwenge kandi bikomeye. Ikindi Imana yo mu ijuru namwe mubwire ngo umubyeyi wawe w'umupapa Imana iramurinze, imurinze impanuka, imurinze ikintu cy'impanuka, kuko gusenga uyu munsi Imana mu ijuru abohoye ubuzima bwawe. Uzahagarara ngaho uri gushima Imana. Ikindi wabwira Imana ngo Imana izaguhe diplome. Mbonye Imana yisinye ku buzima bwawe. Iyicarire Imana izaguha diplome. Amen. Iguhaye ubuzima, iguhaye gukuraho buri burwayi. Ejo nida barwaye ni wowe. Imana iguha uburwayi ku buzima bwawe. Uza mwicara turarangije mwihangane. Amen. Haleluya. Ntabwo agasare gato ariko twihangane. Amen. Uri gutaha tuzashaka intebe nyinshi. Haleluya. Reka tuyireze Imana icyubahiro, neza Imana icyubahiro. Tugiye gusengera mu ijambo Imana yaduhaye. Kwizera niko kwatumye abana bose twumva. Imana igira ite iratsindishiriza kandi yakoze ibikomeye twarayibonye. Amen. Haleluya.